story y'uyu munsi irababaje ariko iteye agahinda ariko ngomba kwibagezaho. Impamvu ngomba kwibagezaho bro. Iyi ni story imaze kumva ahantu henshi. Especially mu Rwanda. America. None ikintu cyantangaje bro. Aziya naho nayo isigaye yahageze. Ati gute rero. Umva. Numugore w'umushinwa yaramaranye n'umugabo we imyaka 16. Umugabo ariko ni bya bindi by'abagabo b'imisi basigaye bagenda bagakora bakajya mu hanze bakaza ugasiga umugore wawe ukamara nk'amezi abiri ukamara atatu mu buzima busanzwe nk'uko musanzwe muziko ubuzima bwo muri imisi umunahora yirukanka nk'umugabo. Umugabo rero yaratashye asanga umugabo umugore we ntaho hari amuhamagaye umugore agakata telefone amuhamagaye umugore agakata telefone none yigira inama yo kumushyiramo GPS yo kumutrackinga ngo menye aho umugore ajya aza kumutrackinga aza gusanga umugore yagiye muri hotel abona nyine location ya hotel umugabo ahita yirukanka ajyayo ahageze asanga numugore we numugabo bari kumwe bigaragara ko bari bavuye bwo muri mu cyumba gusa bageze mu rugo umugore aratakamba ararira urabiza amarira nyine abakobwa yaramutse gusa umusanze mu cyaha none special ari wowe utunze urugo uko byamera kosa kigufitiye akantu runaka abona kurungira akamaro muri urwo rugo of course aririza amarira ya hehe yose araza hanyuma bro guys umugabo ariko yigira inama yo kutestinga umwana umwe kuko n'abana batatu yari afite atestinze umwana wa mbere wa nyuma bucura asanga ntabwo aruwe DNA iza ivuga ko ataruwe mugabo aravuga ati no what ntabwo natana n'umugore tumaranye imyaka 16 kubera umwana umwe utaruwanje hashize iminsi umugabo ariko yongera yigira inama ati ariko we ubundi ko natestinze umwana umwe wa testinga n'ababandi n'ababandi babiri basigaye guess what semumenye igisubizo abakoresheje DNA nayo ije ivuga ko nabana nabo sabe icyo umugogabo yakoze yafashe imyenda arapakira ariruka arigendera aradisappearing hashize amezi abiri atatu yarabuze umugabo none isitori impamvu yamenyekanye n'umugore watangiye gusakuza mu baturanyi muri media ngo umugabo we ngo ntamukunda umugabo ngo ntago yita ku rugo ngo umugabo yataye urugo ngo nabiryo naki bla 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 none babaza n'umugore isitori iza kumenyekana muri ubwo buryo umugabo aza gutanga nawe impamvu avuga ko umugore we amuca yamuciye inyuma n'abana bose atarabikanda abarezi imyaka 16 abana atarabe umugore n'aka kanya aracyatsemba ati ntabwo yamuciye inyuma hey n'aka kanya n'uburyo wabibona byose ngo abana nabe muri make ngo abana nabe uyu mugabo kandi DNA ibivuga ko abana atarabe ariko umugore we agatsemba ati wapi DNA ngo ntagari ngombwa ngo DNA ntagari yo ngo DNA ntagari nyayo ni ku mugore aguma atsemba tsemba guys ikibazo rero cya DNA gisigari hatari abagabo bose basigaye bashaka kuvuga ati you know what actually reka bibe mandatory gupima DNA umenyene umake sure ko umwana ari uwawe nta kintu cyaba kibabaje kuba wafata umwana atari uwawe umurere imyaka yose uzika ari uwawe guys hari ukubukora ku voluntary ngane bari voluntary
ukarera umwana usikataru wawe ariko kubera kuwa mukunze kubera kuwa mufasha ahantu runaka ukeneye support yawe ariko nta kibabaje nta kintu kibi nk'umugabo bro ubyuka mu gitondo ukajya kuzana amafaranga ukazanira abana amafaranga umwa mama umugore akavuga ati abana nago bafite minerva rukiruka ngo ajya gushakisha kubajama bose mpano zinabagabo benshi bajya kunda kumamaga bro mani minerva minerva hanyuma nyuma y'imyaka 10 ninga ugasanga abana nagara abawo what the fuck bro azuko ariko urumva kugahinda bro ako gahinda kumugabo nkabo bagabo bro kandi bibireze bro I swear to god ejo bundi njewe man nzi story byiri umusoro umwe wo w'umusirikare we yagiye kubera stress agwa mu muhanda imodoka iramugonga kubera stress guess what yasanze umugore umwana we wanyuma ataruwe yari yaragiye Darfur agarutse sango umugore yabye kandi susi ko bagiye bagiye Darfur bamara amezi 9 niba atari umwaka aje asanga umwana umwana yaravutse atarana hari cyo gihe cyose umugabo aravuga ati wapi umwana ngiye ugomba kumuvana imurugo rwanje ukamujyanira se bikiraho bikiraho urumva nyine umusirikare yarafite stress uwo musore bro kuko umwaku imodoka iramugonga mu muhanda kubera too much stress nundi mugabo we nawe batatu nawe batatu bimeze nk'ibyumuriya mugabo mu Bushinwa niko byari bimeze wa mugana abanyarwanda baravuze ati abana nyina w'umugo nyina w'abana ni uje ubimenya nibyo ni uje umenya se uwariwe ariko bro story nibagejejeho kugira just muyumve tu ariko yambabaje bro kandi ibi nibyo bintu sige mbona buri munsi bro sinzi ikibazo cy'abakobwa bo muri kikinyejana bro ngiye bisige byanyu be man I swear to god bro guys I don't know man ariko please man just make sure menye umukobwa uri kudiringa nawe menye umukobwa ugomba gushira mu rugo rwawe nika gutoragura reka gufata reka kwirukanka uri kwihuta fata umukobwa ubanze umwige neza make sure kandi umukobwa udafite body count never ever oh abakobwa nago bagiye kwishima hano ntago ujya gufata icupa ryafunguwe ry'abantu niyo warifata byibuze wavuga ati byibuze narimo umuntu umwe yarisomyeho naribi cyangwa se byibuze babiri basi inshuti amaniga abiri yariso ariko se gatatu kane cumi no nagukwire gufata umukobwa man I swear to god kandi ndakubujije bro genda bizi man taking a red pill this is a man imam sige mvuga kuri this topic ntago nshaka kubona abagabo bari kurwara depression bro kubera ngo abakobwa n'abakobwa ntago mba ndi muri negative cyane z'abakobwa gusa mutajya mubifata gutyo ariko women's muri kuduha depression muri kuduha stress muri kuduha pressure bitch muri mwe muri ama bitch muri whole bitch muri mwe bitch muri mwe nta no communication mugira na nubwo umuntu yagira na namwe ikiganiro cyumvikana yani ugira girlfriend uyu munsi mwaba muri kuganira hanze ngo rero muri gutera story ukamwe eh sheri uyu munsi harashyushye ndawe no sheri ragwashushye harakonje cyane what the fuck yani bro yani no guhuza na weather ni kibazo bro muzahuriza hehe bro I'm tired for this shit bro I'm just telling you man women namwe mu fixing mind first of all mind yanyu muyishyire ahantu heza tujye kuri level tube twa kumvikana kuko ntanubwo benshi muri mwe ntanubwo muzi no gutuza ngo muganire n'umuntu mukoresha emotions nyinshi mukaba muzasaza abagabo swear to god ntago ari mwese ariko harimo abakobwa beza batuje ariko benshi
ufite drama.